Wapi. Oya chérie, Ah. buriya n'ububizu ntabwo buba bwemeye. Oya, nise gusomana. Nuko pasite mukunda. Ntabwo nta bya Chérie, pasiteri. ndeba mu maso. Chérie, ndagukunda, umutima ugatera poketi. Ibyo gufata agatwe byo Pasiteri, ntabyo mbabarira. ntabwo byavamo pe. Chérie, Oya. basi mbabarira. Oya, ibyo byo ntabwo Oya chérie, byakunda ntabwo pe. nabyo. Niba ari urwo rukundo, Oya, chérie, niba ari basi urwo mbabarira. rukundo, basi tubisitopinge. Oya chérie, basi mbabarira, basi rimwe gusa, chérie. Ibyo bintu ntabwo. Nese wahamana n'umuntu utajya ubishaka, ukamubwira ibintu byose akabyanga, ukumva Gukora nese ubundi inkoni yo nkora tuzabana inkoni pe, gukora inkoni nkora inkoni, ariko ikibazo Nese ubwo uri kumva tutazajya kubana, warabaye ukundi kundi utanakibyara nyine, tubikore umuntu yiga Chérie, kubikora. Bye, rero. kwinyesebura byo no. Wapi, nikanigendere niba utabishaka. Urabizi man, muye na yambwa ngo turakundana, uzi ibintu nkoreye? Ndakibwiye ngo tugire kiranga man, nyisize hariya hirya, ndiyizi. Uzi ukuntu umeze nabi? Yego se. Sha, wabiretse naje basi. Ahubwo se Usubitse nawe nyine. Sha, nari maze iminsi nabi naha, ariko noneho reka mpamagare chérie wanjye ansanga aha, kuko ndumva urukumbuzi rwenda kunyica. Allô mon bébé, nageze hahandi twari guhurira, vayo uhansange, dore mba nanagukumbuye, hungwemo n'iki n'iki hashya. Banguka sha, ariko naza ndamuhobera dukozanyeho ko ndamukumbuye. Mbe nicaye. Ewa chérie, bimeze bite? Yo, vayo ngwemo warondowe. Chérie, uzi kumobe nkumva utuntu dushagarira turamanutse. Sha, ndi kumva twaguma naguhobeye pe, kuko urukumbuzi ntabwo. Ariko se ubundi niwe uza kundeba wambaye amarinete? Sha chérie, kuramo tuganire, utambaye ibintu by'ibirinete wowe. None se? Uba wambaye ibintu by'ibirinete, wumva umeze uburyo waganira wambaye ibirinete? None se chérie, wari umeze ute? Sha, ameze neza kabisa. Ariko Bika n'aya mafone. Ariko we nta nubwo ujya umpamagara. Nese umuntu aba, nese uba niba uri hanze, urumva twavugana uri hanze bigakunda, chérie? Kuri video call se? Sha, sina naguheruka, ubu nakubanye isugi se, use urabishobora noneho ra? Chérie, ntabwo uzi ko ndi pasiteri? Uri kumva ibyo bintu Nese ntabwo- wowe ubundi nari nzi ko nujya hanze ibintu by'ubupasiteri uzabishyira hasi, tukajya duhuza ibintu by'uburyo bw'umubiri se, wowe uba wumva uzaha muri pasiteri? Abapasiteri se ntibabyara bashyira ipadiri? Chérie, habura igihe gito, we humura. Wapi, njyewe ntabwo nakomeza kwihangana. Ese umuntu utakora sex? Wapi, njyewe ntabwo Chérie, nabishobora. Basi kuguhobera tugakozanyaho ntabwo biba bihagije? Ariko nihe wabonye umuntu akora examen atarakoze quiz? Uwo muntu usatsindwa nyine. Ngewe mba ndi kukubwira dukore quiz, examen nyine kugira tuzazitsinde se, wowe pasiteri se. Sha chérie, agatwe tuzaba tugafata, si byose? Wapi, ngewe tugafata, ubu ndumva ameze nabi ahubwo se. Chérie, wapi pe. Wapi. Urabizi Girana. Imana yamana, chérie. Wapi, wapi. Koko nta Nese nubwo nese n'iryari Imana idahana? Ni pasiteri. N'ubundi baravuga ngo Imana inuze ngo intungane bwira 17, chérie, turabikora. Oya chérie, ntabwo byakunda. Wapi. Oya chérie, Ah. buriya n'ububizu ntabwo buba bwemeye. Oya, nese gusomana Nuko pasiteri mukunda. ntabwo nta bya Sha chérie, pasiteri. ndeba mu maso. Chérie, ndagukunda, umutima ugatera poketi pe. Nese niba utera poketi nyine binyereke, yitere tu. Basi chérie, nzagutuza mu ndobo ya denjiga umbere ifoke. Oya, ntabwo byakunda, we nzabifoka ari uko ugize, banza ugire kugira ngo mbibone. Sure, ariko ibyo ngibyo byo ntabwo byakunda pe. Nabishoboye, ntabwo. Ntabwo byakunda pe. Ubundi wowe ni ukukubona ugenda ukagira ngo wagira n'ikintu umarira umuntu, kandi se byahe? Ni ukukubona mu mapantaro nyine, ni nka ba bandi, ni ba bije iyo bijya ku mugani wa ba bandi se wowe. Chérie, ushatse Sigira. kuntuka ngo ndi bije iyo bije? Nyine gira, ntabwo Oya, chérie, nabyemera. Ibyo ngibyo byo Tugire. Oya, ibyo ngibyo byo ntabwo byakunda. Kwa chérie tugire. Ntabwo byakunda. Chérie, Ntabwo tugire. byakunda pe. Ntabwo. Oya chérie, tugire. Oya, njye ntabwo ndabeshya. byakunda, oya. Wapi, Ibyo gufata agatwe byo Pasiteri, ntabyo mbabarira. ntabwo byavamo pe. Chérie, Oya. bazi, mbabarira. Oya, ibyo byo ntabwo Oya chérie, byakunda ntabwo pe. nabyo. Niba ari urwo rukundo, Oya, chérie, niba ari basi urwo mbabarira. rukundo, basi tubisitopinge. Oya chérie, basi mbabarira, basi rimwe gusa chérie. Ibyo bintu ntabwo nabikora, chérie. Suzi ko ndi pasiteri koko? Chérie, mbabarira, ni ukuri. Imana yaduhana. Basi Ntabwo hasigaye meze neza. hasigaye igihe gito. Chérie, ntakize, wapi. Dutegereze. Ntabwo byakunda. Ubundi ibintu mwiga hanze, ubundi hanze mwiga ibiki Chérie, ku buryo ndeba, umuntu ndeba. yarinda arira? Wowe Chérie, genda, ndeba. urambabara. Uranywa amazi birashira. Oya, wapi, Uranywa ndabishaka. amazi birashira. Ndabishaka chérie, ndabishaka. Chérie, niba atari ibyo, tubireke. Oya, basi ngiye twabirekaho kugira ngo Tubireke pe. Uhakugira uzatume najya mu ijuru. Oya chérie, genda. Oya, wapi, nawe Genda. haguruka nyine vote. Oya. Ntabwo Oya. Chérie, ntabwo Oya chérie, nabyemera. na oya. Chérie, wapi, Oya, haguruka. wapi. Njye nanjye ntabwo. Wapi pe, ndani basi nushaka unabijyane, nushaka unabijyane. Wapi chérie, tubikore. Ariko ntabwo nabikora. Chérie, wapi, Ntabwo basi. nabikora. Ahubwo reka njye gusenga. Chérie, wapi, Ibindi haguruka, ibindi chérie. byose. Fata n'ibintu byawe chérie, ngende, nagenda ubusa. Ariko chérie, chérie nyine ntaribi niba utabishaka. Umuntu wese wahamana n'umuntu utajya ubishaka, ukamubwira ibintu byose akabyanga, ukumva Gukora mwese ubundi inkoni yo nkora tuzabana inkoni pe, gukora inkoni nkora inkoni, ariko ikibazo Mwese ubwo uri kumva tutazajya kubana, warabaye ukundi kundi utanakibyara. Nyine tubikore, umuntu yiga Chérie, kubikora. Bye, rero. kwinyesebura byo no. Wapi, nikanigendere niba utabishaka. Ye baba we, oh my God, Mana yanjye, kuko kubera iki wemeye ko nkundana na kariya gakobwa koko? Bajyaga bavuga ngo abahungu nibo babyisabira, noneho mpuye n'agashinzi k'agashibari. Ibyo bintu ntabwo ndi kubyumva. Reka njye gusenga, reka njye mu butayu pe, ibyo bintu ntabwo nabyemera. Urabizi mani, muye na yambwa ngo turakundana, uzi ibintu nkore? Ndakibwiye ngo tugire kiranga mani, nyisize hariya hirya, ndiyizizi ukuntu umeze nabi. Yego se. Sha, wabiretse naje basi. Ahubwo se Sibyo. nawe nyine nari nabonye ugenda wigira nyine wa muntu utazi, utamenya ibyo ari byo, mbona uri kwirya nyine wakitinga cyane gusa. Ariko nyine niba kigukoze ntarebe nyine, ubwo urihangane. Sha, wabiretse nese, we nta gahunda ufite basi ngo Urabikeneye cyane? Sha, meze nabi. Ufite gahunda? Mfite gahunda mani. Waretse ahubwo nanaguterura ahubwo Oya. bigenze. It's the motherfucking Eagle Double G. Gusa ntacyo, ubu tuhagenda. Sha, nyine ntabwo mbese mani, basi wajya ukagira inama. None se ubu namugira inama nyine gute? Sha, Mu nyine buhe jya ukagira buryo? inama nese, ndicara. Niba nta Cyane kintu ihagarariye. wahagarara ntari. Sha nese, ujye ukagira inama mani, ugakura. None se ubu namugira inama gute, mu buhe buryo nyine? Yajya ukagira inama kandi ushaka hanyuma ngo yigira ubupasiteri. Asinzi nyine ibyo yigiye ibyo ari byo gusa, ariko nyine sha sinzi tu. None ubu se turabigenza utera? Mbese we ntabwo uri umuntu mukuru? Ntacyo nyine, reka. Sha nyine mani, sha urakaze. Eh? Urakaze kabisa pe. Uvute. Nyine bayi, nyine uraza kumvugisha nahe kare. Eh, sawa, ntaribi nyine. N'isi iyo umerekeza. Eh, sawa, ntacyo nyine, twagenda. Ntaguherekeza. Oya, nta kibazo. Wese mu rugo ko bazi ntari. Nyine ubwo byasojwe nyine icyo gusa, ariko nyine nkaba narashoboye kuko uba wemeye kujyana na ziriya nsoresore zindi nyine. Ihumeka, sinzahungabanywa n'ibihwihwiswa havugwa yuko ejo hanjye hatari heza hashingiwe ku biri kumbaho. Zoronge Empire.